Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator My family, my first ministry. Turabakunda kandi turabishimiye kandi twishimiye umusaruro biri gutanga cyane cyane kuri My family, my first ministry. Ko biri kugenda biba intego y'abantu benshi kandi ibitekerezo byo kwirukanira kure ikintu cyitwa divorce is not our option. Rwose my family is my first ministry. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira ibintu bitatu bituma urugo rudukomerera rutubihira kandi mu byukuri tugomba gushaka ukuntu my family iba our first ministry kandi mu byukuri tutagomba kubaka kwa kundi umuntu yubakira gusa ngo kudasenya nago twebwe twubakira kudasenya twubakira kubaka urugo runezerewe ubuzima bushimishije ubuzima bufite ups and downs n'igihe ibintu bitaryoshye ariko tukabigumamo kubera ko twiteze result izava mu bintu nda kubaho urugero buri gihe rw'umugore utwita ntago gutwita biryoha hari igihe bisaba kuryama wicaye hari igihe bisaba kurya gusinzira uhagaze hari igihe bisaba kuryamira urubavu rumwe kandi mu byukuri utabikunda bisaba kwitakaza kandi nanone ukifata sibyo ukarya akantu kunze ukaryama heza ugahumeka neza ariko ukabana n'ikintu nyine ustrugglingana nako aho byatandukanira nuko ubuzi ko mu mezi 9 hari ikintu kizavamo ariko kandi nanone mwibuke ko nta espoir n'abaganga babakubwira ngo ufite amahirwe yo kubaho 20% ibindi dusigaje kubona ni iby'Imana so natwe rero iyo turi mu rugo tuba dutwite urugo rwiza tuba dutwite result tuzabona resultat tuzabona turangije uyu murimo sibyo mbibutse yuko ikintu resultat y'urugo rwiza iyo kurangiza akazi dufite ko kubaka birangirana na serkeye kwinjira muri serkeye uri gupfa bagusezera bavuga amateka yawe bavuga bati uyu muntu yabaye married igihe runaka mu yandi magambo bizarangirana n'ubuzima bwacu icyo ngicyo cyo rwose noneho ni wumva bizamutse cyangwa bimanutse biryoshye cyangwa bitaryoshye c'est pas grave harimo kwiha kwiyorohereza kugira ngo ubuzima buzagende neza rero navugaga ngo ibi bintu bitatu ngiye kuvuga bijya bituma tubihirwa n'urugugo ndajya nshishamo mvuge n'igisubizo cyabyo icya mbere kuri babandi bihuta cyane babashaka kumva ibyo twashatse kuvuga kugira ngo bigendere mu bindi cyangwa badakunda gutsinda mu bindi cyangwa se bino bintu nyandwa abantu bitaryohera hari nabandi biryohera so mwese rero ikaze tugomba kuba ku rugo muri differences zacu duteye bitandukanye dukunda bitandukanye ariko kandi nanone ukuteye uko ariko kose ugomba kuba ku rugo wihangane rwose wo kabyarawe wubake urugo kandi kubaka bisaba kwa kwinjiza ibitekerezo kwiga kumva utuntu nkutu just kugira ngo utazahava uva mu murongo w'abagenda kuba ku rugo ukava ukajya mu murongo w'abasenya kandi mu byukuri byashobokaga ko wari kubaka icyambere rero gituma urugo rudukomerera no gutakaza umwimerere wawe bwite kubera ko iyo utakaje umwimerere wawe bwite ni ikintu gikomeye cyane kuko uwuba ku rugo ni wowe noneho reba wowe udafite umwimerere wawe ubwo ikiba ahangaha ahantu bibereye grave cyane cyane nuko kenshi tujya kuba ku rugo tutanazi n'umwimerere wacu wowe ubwawe uri nari ngiye kuvuga terme technique ariko ntacyo byaba bimaze muri make wowe utariho mbivuge muri ayo magambo ubayeho ubereye abandi
ukuze uri umwana ubereyeho ababyeyi ukuze wigengesera kubwo ababyeyi ubereyeho abandi noneho ukava muri kwa kuberaho abandi ukinjira mu rugo n'undi rwa rugo wifuza kurwubaka ubereyeho umugabo wawe cyangwa umugore wawe noneho wanabyara ukaberaho abana so ugasanga umuntu atakaje cyangwa se ntiyigeze agira umwimerere we niho handi dutangira kugira za revolte umuntu yakubwira ikintu cyane cyane abagabo muri sens sex masculin bafite ikintu bakunda umwihariko wabo bafite ikintu bakunda icyubahiro bafite ikintu bakunda bafitemo akantu ka selfishness noneho hari gihe abaho ubuzima butaratumye iyo selfish kubera economy kubera uburere kubera environment kubera everything aho ngaho bigatuma yinjira mu rugo nta mwimerere we arabona noneho yagera mu rugo agastragolinga arimo arashaka umwimerere we mu gushaka umwimerere wawe ugasanga umupartenere wawe nawe ntago azi kumwimerere w'umuntu ari ngombwa iki kintu rero tukaba dusanga kiri mu bintu bituma urugo rutsenyuka kuba umuntu atazi umwimerere we yanashaka umwimerere we akawushakira mu bibi ugasanga umuntu azi ko kumubaza ngo urataha ryari cyangwa se kuki watashye utinze ngo biri kumubuza umwimerere we cyangwa ibyo twumva twese tumaze kumenyera ngo byitwe uburenganzira bwanjye like nta mugabo nta mugore wo kubaza umugabo ngo urataha gihe ki umugore nawe ati arambuza uburenganzira bwanjye ngiye wambuza kugenda ambuza gukora ibyo shaka kubera iki turimo turadiscoveringa ntituzi umwimerere wacu turimo turabishakira mu mafuti no mu mu bitameze neza so ako kantu rero karakomeye uzashakisha umwimerere wawe ufate igihe ushake ngo ngiye umwimerere wanjye nuwe wubahe umwimerere wawe wubahe n'uwo mugabo wawe hanyuma kubera ko muri kamere muntu habamo ibyaha habamo gushaka bible ni ivuga ngo kamere yacu ihora ishaka gukora iby'imana idashaka you see iby'umwuka ashaka kamere ntibi bishaka rero ako kantu nako n'ubusanzwe ni intambara tuba turwana mu mwimerere wacu noneho uri kurwana iyo ntambara ukanarwana n'undi muntu mwitwa ko ari muri umwe winjiye mu buzima bwawe mugomba kubana nawe ari kurwana n'icyo kintu nanjye ndi kurwana nacyo twakubitana tugakubitana twese umuriro kaka so tumenye kwapeza izo ntambara ziba muri twebwe za kamere na n'umwuka like umubiri ushaka nyine ndashaka independence ndashaka uburenganzira bwanjye ko akenshi iyo urebye icyo kintu turi kureklama tukitwa uburenganzira bwacu abagore abagabo yusi ibindi byose ese ubundi ni cyiza kuri wowe mbere yo kwibaza ngo umwimerere wanjye niko nteye niko mvuga niko nshaka niko mbikunda ukunda amasukari menshi mese sante ntabwo ikunda amasukari menshi ukunda kugenda ntutahe ariko nanone ubuzima bwawe harimo undi muntu harimo responsabilite harimo kuba ugomba kuruhuka ibyo byose ukabireba so utwo tuntu twose ni utuntu umuntu abalansa kugira ngo tube umwimerere rero iyo utakaje umwimerere wawe yaba muri dealings nawe n'amateka yawe n'umutima wawe no kurwana na kamere warangiza ukanabitakaza no kuri mugenzi wawe mu bana aho ngaho urugo ruhita ruba chaos icya kabiri rero gikomeresha gituma urugo rukomera ni ukwinjira kwinjirira undi ari umuntu tureke iby'umwimerere we kubera gukura aberaho abandi nawe abaye mukuru ijisho rye ntirijya ryireba rihora rireba abandi noneho iyo amaso yawe atajya areba ibyawe ugahora ureba abandi uhora uhunahuna cyangwa se ushakisha kandi bene ako kadefo kenshi nta gushakisha ibyiza uba uri gushakisha ibibi icyo kintu rero cyo kwinjirira mugenzi wawe ukamera nk'umuntu uri guhora umucungacunga akaba agakoze neza ikintu wagikoze neza ibi wabikoze gutya ibi wabikoze gutya noneho bigasa nk'aho kubaka urugo cyangwa se kuba umwe na mugenzi wawe sorry cyangwa kugira undi muntu mu buzima bwawe uremerera wowe ubwawe ako ka approche ni kabi karakwica ariko kubera ko wowe usa nkaho wifungiranye ahantu ukiheza warangiza ntubeho ukaberaho abandi kandi nabo uri urabacungacunga
icyo gihe bituma wa muntu mubana umubera umutwaro uramuremerera wagera ku badamu twebwe abagore ako kanonaka aspect ine kubera ku Imana ituremanamo ububyeyi bwo kuzatwita tukabyara itadushyiramo cyo kintu kinshi ntago twari busiporte gutwita amezi 9 no kuzabyara no kuba kwa kundi ubuzima bwose ubushyira ku mwana uri kumutwita cyangwa se uri kumwonsa rero ako ga personnalité kacu cyangwa se icyo kintu Imana yaturemanye iyo dushatse kugikora ku mugabo kiragaruka kikamuremerera kuko relationship yacu itiba umubyeyi n'umwana kuruta uko yaba umugore n'umugabo abo hari abagabo nabo bateye gutyo ahora afite umutima wa kibyeyi cyane cyane abahungu bareranywe na ba mama wabo batagize amahirwe yo kubona ba papa wabo cyane cyane abahungu barezwe kwa banyirakuru isi ahantu bazamura igoye cyangwa se aka develop ikintu nawe cyakibyeyi cyinshi agira tendance cyangwa se abarimu umuntu wizi cyarimu akagitangira kirikara akakimaramo igihe kinini agira tendance yo gushaka kuba umurezi w'umugore we gushaka nko kumuyobora gushaka nko kumutegeka like kwiringagiza wowe uka uriya akaba ari we uhora upenta nkaho buri gihe uri umwarimu uburi gukosora ibizami by'abanyeshuri n'ama devoir so iyo urugo rero urushyize muri yo sens yo guhora ukosora yo guhora uri ibaze ko n'abarimu hari periode yo kwigisha hari periode yo gukosora hari periode y'ibizami hari periode yo kudelibera gutsindwa no gutsinda abasibira n'abimuka ibyo byose so iyo urugo rwawe ushaka kurufata nka class sibyo nk'ishuri nk'ubuzima bw'ishuri kandi n'ubu munyeshuri ugashaka guhora uri umwarimu icyo gihe urugo rwawe ruba kaos rero ako kantu mbere yo kwigira abarimu n'abadirekteri b'amashuri cyangwa abadirektrice tugerageze twibuke ko ubuzima natwe tuba twiga iyo wigize umwarimu cyane iyo wigize umuprefe de discipline uraruha garuka va kuri iyo ntebe nawe ube umunyeshuri garuka urelaxe ubuzima uyoroshye nshuti yanjye shyiramo ibintu by'inyoroshye kuko ubuzima iyo ushatse kubukomeza my dear noneho ikintu cyitwa urugo rwo ni ikindi kintu urugo biragoye kurwubaka ariko birashoboka hari ikintu bavuga mu gifaransa ngo c'est difficile mais c'est pas impossible sibyo It's difficult but it's possible. It's not impossible. Ntago kuba ku rugo ari equation irangira iyanga. Oya kirakomeye ariko kirashoboka. Urumva icyo kintu. Kandi ibyo ngibyo uko umwana agenda kura ava muri maternelle ajya muri primaire ukava ahantu ushobora gukora umubare gatanu gukuramo gatatu ni kabiri. Ariko uko ugenda ukura ugeraho umenya ko kabiri ushobora kuyikuramo gatanu so ibintu bikomeye mu buzima bigomba kuba ariko si uko biba bidashoboka reba inzu zigeretse ku zindi reba indege mu kirere uratekereza ko gukora indege ari ikintu cyoroshye reba Colgate nubwo tuyifata tukibrosa ariko uwayikoze yaricaye c'était difficile pour lui yafashe amajoro atekereza hari igihe wenda umuriro wamushiriyeho akorera ku kishirira yusi gishirira cy'iki gihe ni torche n'ibiki byose so impamvu ni nyinshi my dear dushobora gukora ikintu gikomeye qui est difficile kuba ku rugo birakomeye ariko birashoboka icyo kintu tugishyira mu mitwe yacu sinzi impamvu tumaze kwigira amapondeze muri iki gihe tumaze kwigira abantu bafite za connection za 5G aho ibintu byose bigomba kugenda byoroshye like ibintu ubuzima bugomba kuba bworoshye ariko uzarebe mu laboratoire uzarebe hari abantu bari ahantu batigeze basettinga ubuzima bwabo ku buryo bworoshye biteguye gukora ibintu bikomeye kugira ngo basige legacy umuntu wakoze iyo telefone uri kureberamo iyo televiziyo uri kurebamo aba bantu bakora ibi bintu biri digitalize iyi internet mubona baduha ibintu byoroshye ariko umuntu wabikoze aba yarabikoze bitoroshye so mwe kutuma tu program ubwonko bwacu n'ibitekerezo n'ubuzima bwacu tubu programme like life is easy no
niyo mpamvu mubona divorce ziri kuba nyinshi kandi muri iki gihe ntabwo umuntu ashaka kwihanganira umuntu arashaka guhita muta akajya kwishakira undi ntabwo abantu bashaka kumenya itandukaniro riri hagati y'umugabo n'umugore ahubwo barashaka kwibanira ari abagabo gusa abagabo bahuje ibitsina kugira ngo bevite iriya kuba tudahuje barashaka kubana ari abagore babiri ba lesbian kugira ngo biyorohereze ikintu cyo kuvuga ngo umugabo ateye gutya umugore ateye gutya kandi n'ukuri muri uko gutandukana kwacu niho hava ubusabane cyangwa se niho hava umuryango niho hava urugo ahangaha twibuke ko kugira ngo umuntu abeho wowe undeba ubeho nanjye mbeho harimo 23 chromosomes za papa harimo 23 za mama abo bantu babiri bafite ukuntu bagize apport nini kugira ngo tubeho rero icyo kintu ntago ari ikintu cyoroshye kuba ku rugo ntago ari ibintu byoroshye ariko ni ibintu bishoboka ako kantu gashyire mu bwonko bwawe ibintu ntago byoroshye ariko birashoboka so muri make nibimara kurangira bimeze nk'ibyashobotse bizafatwa undi muntu azabifata nk'ibintu byoroshye iyo mfashe telefone yanjye ndimo ndayifata nitaba like sinitaye kumenya phénomène scientifique irimo kugira ngo nitabe ako hari umuntu wicaye araratekereza kugira ngo ibi bintu bibeho akora pochette akora ibiki buri muntu wese arara adasinziriye kugira ngo arebe ko yakora ikintu gishya mu yandi magambo nawe rara udasinziriye shaka ukuntu wabikora mu bwenge bwinshi nibyo twiga hano ku isimbi rya Yesu kugira ngo urugo rumere neza kugira ngo dukomeze tubane njya numva amadocumentaire menshi y'abantu n'abandi bantu benshi ugasanga ngo je suis marié ngo I'm married ngo hashize imyaka 40 ngo ariko ngo with three husband ngo n'abagabo batatu ngo umwe twamaranye 10 n'ingahe ngo noneho agasakuma buri experience y'umugabo y'abagabo yabanye nabo byingo nyinshi akabyitirira ngo ari married ngo for 14 years cyangwa se n'indi myaka 40 years sibyo so ibyo bintu my dear twebwe tubyange ntabwo ari ngombwa ngo uzabe marié imyaka 60 mu bagabo batandatu oya buri wese mwaramaranye 10 undi 7 undi 13 gutyo gutyo ahubwo birashoboka even if biri difficult bikomeye ariko birashoboka ko uyu muntu umwe namufata nkiga ukuntu ahindagurika nanjye mpindagurika noneho tukabana iyi myaka yose y'ubuzima bwacu yes kintu cya gatatu ndangirizaho ni ugutakaza sensitivity y'ubuzima icyo kintu gituma urugo rubiha gituma dukomererwa gituma tunanirwa kubaho gutakaza uburyohe bw'ubuzima gutakaza uburyohe bw'ubuzima ubundi umuntu atakaza uburyohe bw'ubuzima igihe na balance nta equilibre ufite body umubiri wawe soul ubugingo bwawe ame yawe muri wowe mwimbere what about your will what about your intellectual what about your niki ufite nka ambition mu buzima bwa niki ukunda niki urota inzozi zawe nizi what about your mind utekereza iki uko umuntu atekereza ni kwari uko umutima wangana ni kuri mbere yo kubyitirira husband yawe cyangwa wife wawe work on yourself nkunda kukavuga kukanishura nyinshi rero iyo watakaje sensitivity y'ubuzima urugo ruranga kandi iyo rwanze ntabwo kenshi uba wananiranywe n'uwo mubana sometimes tuba twananiranywe natwe ubwacu take your time ubanze wigarure mu buzima banza wite ku mubiri wawe kandi ibyo tuvuga ngo kwita ntago igihe ndi kwita ku mubiri wanjye bisobanura ngo na divorce oh yeah ntago igihe ndimo ndakora kuri ku mwuka wanjye mba na divorce ahubwo hari igihe nkora off yo kureba kuri Herve cyane ngewe ngafata igihe cyo kwirebamo kandi icyo gihe kizana amahoro mu rugo nshuti yanjye igihe cyo kwikoramo akazi kizana amahoro kuko ngewe ndi busy nanjye ntago ndi busy muri Herve igihe cyo gucunga Herve cyane kiragabanuka kuko nanjye ndi kwicunga ndimo ndareba eske what about umubiri wanjye ngomba kunywa amazi menshi ngomba kwiyitaho kenshi tukunda kwiyitaho ari uko twagize ikibazo nkuvuga ngo narwaye amabuto ngiye gushaka ukuntu mvanaho ibiheri mu maso nazanye inda nini narwaye aka ngiye kwivuza
ariko baravuga ngo kwirinda biruta kwivuza no kuvuga ngo ni gute naba na buri munsi cyangwa mu cyumweru cyangwa mu kwezi navuga nti sante yanjye ihagaze gute ntagira ugutwi kumva sante yanjye kuko akenshi tujya kuwa muganga turwaye bakakubaza ngo heruka kunywa amazi ryari bikakuyobera iyi ndwara wayirwaye kuva ryari bikakuyobera impamvu nuko mind yawe ntabwo itekereza kuri wowe ukisanga uwo ruri kureba abana eh amashuri y'abana aratangiye eh pasiki igiyemo eh noheri igiyemo doko urasirvola mu bitekerezo byawe noneho ubwo ugafata kakavuye ufite ukagashyira ku muntu mubana umugabo wawe umugore wawe hey impamvu ntameze gutya nkubera umugabo wanje impamvu hey ntabwo nta muntu unyitaho na muntu nkunda iyo nguye muri ako ka depression mita nimenya yuko ni njye utari kwikunda kuko abadamu dufite ukuntu ako kantu nkavuge abantu barebe iby'ikiganiro bakageza hano ndabizi ko mu nkunda kandi mukanakunda no gutega amatwi reka mbibwirira gakuru abandi bagiye bamaze kugera iyo bajya mbabwirira inkuru hari igihe ukora mu rugo ugakora utuntu twishi kava ku kazi urushye ukajya gucunga ibyo mu rugo ukagera mu cyumba ukabona nabyo hari ibindi bintu ugomba gutunganya ugakora utu tellement natakaje energy zose na vibe mfite na energy nsigaranye nkicara muri salon cyangwa se nkicara nko mu cyumba nkumva ndihebye nkabona mu isi nta muntu nkunda noneho wa mugabo nkabona ari kwigonera cyangwa se ari busy ari kwiyumvira nk'amakuru y'intambara cyangwa n'ibindi nkabona we ashoboye kubaho atamfite nkabona abana nyine nabahaye ubuzima nkatangira kumwenza nkavuga ni buriya se reba aricaye yarariye we ntacyo bimubwiye tegereje ko ndangize gusasa we ntacyo bimubwiye nkabona njyewe ni njye umuntu wuzuye agahinda ntago ngira umuntu nkunda mu buzima abana ubwo wenda abana bo baba baragowe ko mba muri bubobrije kujya kuryama bamaze kumpa amabizu babanze bampa amabizu babanze bambwire ngo mama je t'aime ubwo nabo nyine bari kubikora kubera ari abana ariko cyagiye ndushye nkicara nkumva am empty nkumva ndumye mu mutima nkumva amarangamutima yanjye acanyemo umutuku icyo gihe icyo bisobanura nuko amaso yanjye yaba yagaragara n'ayandi yo muri ame ari kubandi yewe ntago ndi kwiyitaho reka nkubwire bagenzi bibiliya iravuga ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda mu yandi magambo ni nkunda abana banjye ni nkunda umugabo wanjye kuruta uko njye nikunda deja ntago ikibazo ari umugabo cyangwa abana ikibazo cyabaye njyewe kuko nabaye umujura ndi gutanga ibyo ntafite niko bisobanura ruvuga ngo nihaye gutanga imbaraga zirenze izo mfite kubera iki ntiyitaho sometimes abagore hari igihe tugaburira abandi sha ugasonza uzi ko urwara umutwe ntumenye impamvu urwaye umutwe kandi urwaye inzara uzi ko urwara kandi warwaye bwaki ibiryoshye byose abana ukabakorera fruit vuba ukabagaburira ugakora ibindi vuba ukabagaburira noneho twaremewe no kwita ku bagabo ukamwitaho vuba wowe ugasigara ukabura kwitaho we ariko ikibazo si uko wabuze ukwitaho ntabwo uzi kwiyitaho cyo nkundira abagabo bo bazi kwiyitaho ariko twe ntabwo tuzi kwiyitaho mu gihe rero utazi kwiyitaho bagenzi wirira ushwana n'umugabo wirira ushwana n'abana iyo batangiye gukura rero usanga uri wa mugore cyangwa wa mubyeyi wiyenza ku bana eh ntabwo mwamwahamagaye ntabwo mwamwanyitayeho mwabana mwe narabariza ariko muranze mu mbere gito urashaje usazanye ya mindset yo gutekereza ko ibyishimo biva mu bandi abana bawe ugiye kuba fakture y'amajoro wabarariye njyewe nabitagaho ariko mwe ntimuri kunyitaho ugiye gusaza uri agakecuru cyangwa agasaza kiyenza but umuntu akunda bingana n'uko yikunda tubanze twige kwikunda iyo fruit icara niba ukoze fruit zikore wicare nawe urye ninde wakubujije ko ari twe twiyica ninde wakubujije kurya ndo wakubujije kwiyitaho n'igihe wagiye mu bintu bigushimishije ntabwo uburiyo
uba wibereye ahande wabana noneho cyo umugabo noneho cyo yo uri muri ibyo gusa nta gushobora kwiha ikintu nawe umwanya kandi iyo bigenze gutyo nta nubwo umenya kwitravaya ngo umenye ngo ndi gukura cyangwa sindi gukora ngo umenye ngo ndimo ndahinduka positively mu mwuka ndasenga nti uri gusenga mwami Yesu ubwo icyambere usengera muri capability yo gusaba imbabazi usengera mu gutunga agatoki mana uyu mugabo mana babana ugasengera abandi atari uko bakunze ahubwo ari uko uri kuba pointa nkaho ari bo bakubujije kubaho but no way twige gusenga twige kwikunda twige kubaho kugira ngo urugo rube rwiza so my family my first ministry ibifurije ishya nihirwe twuba ku rugo tumeze neza ibyo bintu bitatumvuze ubyirinde kuko kandi niba mvuze ikiganiro kirarangiye ariko c'est à toi de voir yo kugira ngo uprocessinge bino bintu byose kugira ngo kuba ku rugo neza wisenya wikuyangiza gusenya ntago ari option gusenya si ko gisubizo cy'ibibazo kuba ku rugo nubwo bikomeye ariko birashoboka c'est difficile mais c'est possible murakoze cyane ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nange isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry